igitanda wabyariyeho kwa muganga hari undi mudamu wakiguyeho, wowe suko wari ukijijwe, ahubwo ni ubuntu bw'Imana bwonyine bwavuze ngo uyu munsi uzataramana natwe wihane. Ibyafunze abandi muri gereza suko wowe bitagukomangiye, ahubwo Imana yabaye yegetseho iravuga ngo hari umunsi azaba ari mu gitaramo Kabeza ya Remera apfukama asenga asaba imbabazi. Niyo mpamvu Imana yakurinze. Hari umukobwa wakuyemo inda ngiyo wakuyemo ahita apfa, ariko wowe wabikoze gatatu Imana irabyirengagiza iravuga ngo hari umunsi uzaba uri Kabeza wihane. Hari uwasambanye rimwe agwara sida, ariko wabigize akamenyero wowe Imana irakurinda. Nta kindi watanze n'ukubera imbabazi z'Imana. Hari uwaciriye inzara nk'izo waciriye umugabo wawe rimwe akizijya ahita apfa, ariko umugabo wawe yaraziriye Imana iracamurinda. Garukira aho ugeze, garukira aho ugeze sister, garukira aho ugeze mama, garukira aho ugeze papa. Imana iragushaka, Imana iragushaka. Ibyo bigushuka ni ubusa, umubiri wigushuka n'amazi ameneka ntayogwe. Amafaranga utunze kuri konti yigushuka azashira, ubwenge amashuri dogitora yigushuka, hari uzagera hacecekegwa dogitora yawe itakaza agaciro, ubwenge bwawe butakaza agaciro. Uyu munsi wavuga ko Imana itahari, ariko umunsi uzaba uri muri koma, hari umunsi uzaba uri kuvuga ngo Mana umpaye ubuzima nibura nkongera gasubira muri sosiyete. Korera Imana ugifite uburyo sister, korera Imana ugifite uburyo, korera Imana ugifite uburyo mama, korera Imana ugifite uburyo papa. Iminsi niteguza, ahahise hawe urahazi, uyu munsi urahazi, ariko ejo hazaza ntabwo uhazi. Hari abaryama mu gitondo ntibongere gukanguka, ariko wowe uraryama ugakanguka kubera icyo udashaka gukorera Imana. Korera Imana, korera Imana mama. Heria boria seri boria tandike. Korera Imana ni kwivugana nawe. Oya va muri izo ngeso, korera Imana. Va muri ubwo businzi ukorera Imana. Va muri ubwo busambanyi ukorera Imana. Va muri uko kuraguza ukorera Imana. Korera Imana, korera Imana my brother, my sister, korera Imana, korera Imana musore. Uza hano gusenga hari abakoze impanuka, ariko wowe Imana yakurinze agisida kandi waje n'ikinyabiziga. Uyu munsi tuvugana hari abari muri CHK bamanitse amaguru, ariko wowe uracyafite ingingo zose. N'iki Imana itagukoreye? Ibyo byifuzo wazanye imbere y'Imana izabikora, ariko banza uyihereze umwanya mu mutima wawe. Mandara boria seri borigariasa. Cyatumye Imana igusiga tunganye ibidatunganye. Cyatumije Imana igusiga nukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganyije. Mini karebosh mala santelemos mala bolia saidevos. Imana waretse tugakorera Imana, waretse tugakorera Imana. Tugifite igihe, tugifite uburyo. Ngukeneye amafaranga, hari abayafite bari muri koma, baramutse bakubwiye ngo ngwino uryame hano tuguhe ibyo dutunze, ntabwo wabyemera. Korera Imana ugifite uburyo. Imana ikeneye kuziba icyuho. Imana yambwiye ngo ni wowe ishaka gukoresha kugira ngo uzibe icyuho. Imana ireke gutuka kuri uriya musozi. Imana ni wowe ishaka gukoresha mama, my sister, ni wowe Imana ishaka gukoresha. Data tubabarire, data tubabarire, data tubabarire. Minsi urimo n'intizanyo, minsi urimo n'intizanyo, minsi urimo n'intizanyo. Iyo ndimo n'intizanyo, icyubahiro cyose nagira hari aho kizagera kigahagarara.
ariko uyu mubiri uzapfa, ariko ubugingo buzabona Yesu. Uyu mubiri uzarangira, ariko ubugingo buzabona Imana. Horiya mamo, reka bagutuke bagusuzugure, ariko ube ucingenzi nuko uba ufite Yesu muri wowe. Mu kiganza cyawe ninjye wakwicishije. Thank you, Holy. Thank you, Father. Nakoze ibibi aba ari wowe upfa, sinzibagirwa ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwansusa. Data, turi imbere yawe, dukeneye imbabazi zawe, dukeneye kutubabarira papa. Oriya boshekete yaba manda ya peri ya mori ya gari ya bosh. Wari wibereye mu mutuzo, ijoro ryose ugusingiza udaca. Nyuma yo gupfa warongeye urasuka, peri ya bori ya so peri ya bosh. niwasuka n'inzigo uzuka n'imbabazi, ngo mwitegereje nicwa n'isoni z'ibyo nakoze. Urambwira uti nshuti yanjye humura, ngo mwitegereje nicwa n'isoni z'ibyo nakoze. Urambwira uti peri ya moria nshuti yanjye humura, Mana nyiribihewe, ntacyo turi cyo, ntacyo twatanze ngo tube tugihumeka. ninde wakwemera wambika nta wundi wari kwemera ubusa kumena ayo maraso, mu ruhame nta wundi wari kwemera kudupfira uretse ubushake wowe bwe. Mana. nta wundi wari kwemera kwambara Ninde ubusa, wakwemera ni wowe wabikoze. wambika ubusa Bya joro rica ni wowe wabikoze Mana, mu cyagiye ruhame n'imfubyi ni wowe wambeshejeho Mana, ubushake bwe. cyagiye isi nyasamiye ni wowe wari wabikoze. wibereye waremeye usiga uwo icyubahiro wari ufite, usiga uwo wari ijuru uri, ryose wemera kuducungura Mana. rigusingiza urudaca. warabyemeye wari wibereye mu mutuzo, ijuru ryose zamura ikiganza cyawe aho ngaho ngusengera Imana, vuga ngo Mana mwami we. ndatsinzwe, Mwami ndatsinzwe, ndashaka ubutabazi bwawe. ndashaka ubutabazi bwawe. nta wundi wangirira ibambe undi wangira ibambe. Mana, ntabara uyu mwana. Mana ntabara uyu mwanya. zamura isengesho mu ijwi ryawe rituje. we Mana, thank you Father. iby'igiciro cyose, ifeza n'izahabu, ibyo byose biri mu kiganza cyawe. kadukomera Imana amashyi menshi. hereza uwo muntu ikiganza umubwire ngo akira imbabazi z'ibyaha byawe uyu mugoroba. ariko wabimubwira niba ntacyo bigutwaye, mubwire ngo akira imbabazi, Imana irakubabariye. bimubwire ngo akira imbabazi, Yesu arakubabariye. komera Yesu amashyi menshi. uzi mu izina nararahiye. iki ni igitaramo cyawe, turagutaramiye kuko uri Imana. tabira Imana, ibica imirimo y'Imana, gerageza unyeganyege, nyeganyege utabira Imana. nyeganyega, ayo maguru yawe yatabishiriza Imana. hari abacitse amaguru, wowe nyeganyega utabira Imana.
hariya. Amaboko y'abaheke, amaboko y'abaheke azamurirwa Imana, amaboko y'abazamurirwa Imana. Ab'inyuma amaboko yacu azamurirwa Imana, ab'inyuma bari hejuru amaboko yacu azamurirwa Imana. Mana nyiribihe we, Mana sengoriya sengoriya, Mana nyiribihe we, uri Jehova Rafa, uri Adonai, niwe dutaramiye, nta zindi mana tuzataramira. Nyeganyega musore, musore nyeganyega, nyeganyega, buri wese abyinira Imana uko abyumva. Oriyo shori gariya